Ndabasuhuje mwe dukomeza kubana umunsi ku munsi muri iki kiganiro Amazina Live. Njye mwumva kandi ugiye kubagezaho iki kiganiro ndi Yvonne. Uyu munsi nabateguriye izina ryiza cyane rihabwa umwana w'umukobwa, ariryo Georgia. Reka turebere hamwe imico n'imyitwarire y'aba Georgia, bimwe mu byo bakunda ndetse n'ibyo banga. Niba ari ubwa mbere ubonye iyi videwo, nagusaba gukora subscribe kugira ngo ntujye ucikwa n'ibi biganiro. Nguhaye ikaze. Georgia ni izina rikomoka mu Kigereki cya kera, risobanura umuhinzi, ukora cyane ku butaka cyangwa umuntu ukunda akazi n'imbaraga. Izina rifite ubusobanuro bw'umuntu ukora cyane, wihangana kandi ufite intego. Georgia rikomoka mu rurimi rwa kera rw'Ikigereki, ryamamaye cyane mu Burayi no muri Amerika. Rikoreshwa cyane ku bakobwa, ariko inkomoko yaryo rifitanye isano n'izina George ry'abahungu. Reka turebere hamwe imwe mu myitwarire ya ba Georgia ndetse n'imico yabo. Ba Georgia bakunda gukora no kwihesha agaciro, bagira umutima mwiza kandi w'impuhwe. Ba Georgia kandi bafite kwihangana no gukomera ku ntego zabo. Bakunda kubaka ejo hazaza heza, kandi ba Georgia bubaha abandi kandi bagakunda icyubahiro. Reka turebere hamwe noneho ibyo ba Georgia bakunda. Ba Georgia bakunda gukora cyane no kwigira imbere. Ba Georgia kandi bakunda ubunyangamugayo, gufasha abandi, umuryango n'inshuti. Georgia nanone akunda kubaho mu mahoro no mu buhwane no mu bwubahane. Reka turebere hamwe noneho ibyo ba Georgia banga. Ba Georgia banga ubunebwe, kubeshywa cyangwa guhemukirwa. Ba Georgia nanone banga guteshwa agaciro, bakanga amakimbirane adafite umumaro. Mu buryo bwimbitse, Georgia risobanura umuntu ukora cyane, ufite umurava n'intego. Abitwa iri zina Georgia akenshi baba ari abakobwa b'icyubahiro, bakunda amahoro, bafite umutima mwiza kandi bashaka gutera imbere vuba. Izina Georgia ntaho rirangiriye. Niba wakunze iyi video, nagusaba gukora subscribe, share, like ndetse na comment kugira ngo ntuzacikwe n'ibiganiro bitaha. Nimugire ibihe byiza.